Media kuki atazamura umuntu atamusabye kuri wa purije? Ariko se njye abantu bose ni ngombwa. Bahe kuki murya mwenyine kandi mwarahawe? Njyewe ahubwo, ariko se njyewe umugabo ageze he mwa? Nsigaye nirirwa mbwira abantu mu kabari ngo ndongora nitunge, nkasanga umugabo ngo njye ndubatse. Ikibazo nshaka kubaza: kuki iyo tugiye mu birori wagera kuri bifu usanga inyama zashize, ubabara nk'aho mu rugo utazi ibyo zirya? Urakoze. Yasanze ubishye ahita arakara cyane. Buriya kirazira kubihira umukire n'isakisi n'isakirirego. Wa mukobwa we, niba uzi kubishya wikirirwa uhura n'umupatoro. Umupatoro ukimubuhira ibintu birahinduka. Umupatoro ukimubihira niyo yari yakwishyura arayakwaka. Umupatoro kubiha n'umupatoro. Aho rero. Ibihe byiza kuri mwe mwese mwakoze subscribe kuri DJ Brian Vogue. Mana yanjye, abara turabaramukije. Ubu uraje ubabwire ngo munyihanganire ngo ntaciyemo iminsi. Ibyo ngiye guhera we, ariko ntabwo teshaciye munsi y'iyo minsi. Ntacyo bafataho. We sha, abara icyumweru Ubu noneho cyashize. byagenze bitera urababeshya. Icyumweru cyashize se ntabwo twakoze? Icyumweru cyashize ntabwo twakoze. Twabujijwe se n'iki gukora? Ntitwakoze. Twarakoze cyane da, ahubwo wenda nuko umunsi umwe wonyine niwo tutakoze, ntitwihanga n'abara nta kintu na kimwe bakimva. Ariko muri abacu. Igo. Turabakunda namwe mukadukunda, ndabizi ko mutwihangana. Ubu ubwo twazaye kiramani baratubabaye. Gusa noneho muraduca hera ko umuntu yicaranye na bosi we. Ubu njye nta nubwo nshaka kunyeganyega, nyeganyega nyirukane. Hano se muri the contract. Anyways, abara mwaramutse, twaramutse. Nge grippe iranyishimereye nabi. Turasimburanwa, Mana, ndakurahiye. pe, bino bintu birakabije. Nanjye- Ariko nizere ko wese urarwaye. Ibise biri kumfata. Ibizeze by'iby'iyi. Hmm? Ibize by'ibi. Mbabajwe na Shemusi. Mana, Shemusi Ubwiye arambabaye. Mikoro aho ngaho ntiri kukubangamira? Oya. Shemudo. Irakubangamira kuri. Ageze nk'ubwo mu biki sanana. Nagiye nsoma ngo inanga ziriyongera, ngo byongera akanyabugabo, ibintu bigiye Binyongera bitandukanye. Ariko bidafashe siko wambaye ibikoto bya danger wagiye. Kira wambaye ikote bwiza pe. Mu mushahara wanjye urampamo rimwe kabisa, ndayamarira muri butike. Urayamara bakwihera. Ejo bundi nagize ubukene, ndamuhamagara ni muri burya amafaranga yanjye wambaye. Ntabwo ari ubukene sheri, yabibwiye ndamutuka shawe. Ubu amafaranga warariye se basi? Bari bamaze kundya 410,000. Ubu ntariya naguhaye nawe barayariye. Ukuntu byatangiye na chess 100 ndi kwikinira gusa biriya biri fu. Barayariye, jyana n'umumotari aramukopesha. Umva, natangiye biri funny, nikinira bisanzwe biri funny, nishyiraho 100, mwereka kadege mushyirira gutya, ni kano kadege urabona aho kageze, ni 22,000 wa chess 100. Ndacanganyikirwa, numva ibya cano nta mafaranga ya cano nyene, numva njyewe business ni mu kadege, ni naranakaretse. Wakaretse ryarari. Buriya naguhamagaye ndavuga ni bosi wanjye, reka Ndamuteka. mubwire. Yihe mitwe? Ndamubwira nti: "Bosi, nshyiriraho izo ko bosi uri umukire mwiza wansinyisha mu yindi filime." Hanyuma ariya akadege ibyo ntabwo. Ni akadege sheri. Tesha ntazigera guhamagara ngo akubwire ngo afite ikibazo cy'amafaranga. Nta kibazo cy'amafaranga aba afite. Tesha aragenda agafata amafaranga, akadege kakamurya 400,000 yicaye gutya, akongera agatangira kuri zeru, agakina kakamuha nako kakamurya. Njye Tesha najya. Umureke nzambaza mubaze. Nta nyinya namwereka. None se amafaranga yanjye nakorewe uyu nguyu nakoranye nawe mvunika Igitekerezo itariki ndi gukina zigere rero. amasene njyewe nari ndi Igitekerezo kumwe itariki na zigere rero. Uyu se ni manager wanjye mu Jya utegereza mafaranga. itariki Kila mara zigere. nibigera ku ishwashwa Hey. ubishyire ku ruhande. Shida. Shida. Mana, Tesha ibyo tubyihorere. Umva Tesha, aho ibyo akadege nakora, ndeke gutangira kubivugaho. Nari nkirimo ndabaramutsa, bara mwaramutse mbese, mwiriwe.